Swagga G's, the hate man. Siko mbona ungwiriye ghetto. Selector neck tuli lotto. Push up as if to the tip top. Pull up chis kuri posto. Ukuza full kwa teketo. Stab paksa ni koto. Kardashian kuri moto. Tigita morkiri toto. Jugas mat kuri joka. Asente chomuka motoka. So that if utari sikai. Zagaru check sanu chikai. Isapu just call me Hexa. Iki gicucu noneho kirashaka iki koko? Halo? Halo, bimeze bite? Guma mu rugo nziza sha. Kagumane n'abazimu wa gicucu wanshinze wa kigoryi. Jesus is Lord. Mvuze nabi. Oya, ahubwo uvuze nabi cyane. Ariko sheri, buriya ko numvaga wampa nk'amafaranga ko. Gahabwa akato bakubeshyera wa gicucu. Bavuze guma mu rugo ukumva yora cash wa gicucu ujya muri bonus ya Tigo cyangwa ya MTN wanjije. Urabona ninde uri buyabe? Shaka bayaguha cyangwa uhabwa agahini wa kigoryi. Ariko se nawe uravuga nabi. Urimo uratanga se amajwi y'abavuga neza ngo nanjye unshyiremo? Ahubwo se uvuga ko umuriye na bibiri cyangwa bitatu? Kabira amazi mu matwi ashyushye cyangwa utatanye ku mwoyo wanshinze wa gicucu. Harya ngo ushaka iki? Yesu! Harya ngo ushaka iki? Amafaranga. Nanjye umumbwirira yampe, tumubwire nanjye yampe, umumbwirira nguhe nka bibiri yo kugura ibirayi. Uri yasabaga? Sawa, apeti. Nabuze nayo kwishyura manzi wa gicucu we. Sawa nyine kukomeza uryoherwa. Ibi bikobwa mana yanjye. Birumva bavuze ngo giwanyu bakumva yora cash. Barabona nsa n'inote sha. Meruka koga ku munsi. Oh shit! Oh shit! Mamsi. Mamsi. Ndashaka umusaraba amafaranga yanjye. Cyuhabwa gahini no arashaka iki? It was at this moment that he knew. He fucked up. Yeah! No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Is it funny? No, it's not funny. Karibu. Mwebwe se ko mwiriwe mwatanze iki ku Mana? Yego komana. Yego komana sibyo ni ibiki? Ahubwo mbwira iyo mbwa musinga ngiri he? Aha, ntaho hari yagiye. Ariko ntanira ibida. Twanda kwinjira tukavugana ibintu by'abantu bakuru. Urabona ko twese tukuze. By'abantu bakuru se bimeze bite? By'abantu bakuru se ibyo nyine mbikwereke. Mushinga afite mushiki yanjye ngaho. You're so beautiful. Merci beaucoup. Musinga afite mushiki we mwiza kabisa. Merci beaucoup. Amazina se bakwita nde? Ni mwiza cyane. Amazina banyita mbonye mbwa mu nzu ya Rweja. Yego ko Jeanne wabonye mbwa. Ariko nta kibazo. Yego narayibonye. Jeanne wabonye mbwa. Sha uri mwiza ariko yazana kwereka inzungu narabonye Nyarwanda gusa. Jesus is Lord. Uri mwiza. Sheri kuko mwe nk'umuntu warwanye intambara za Shikaramu ubwo ni amahoro nibyo bigezweho. Kufite budomino nk'umuntu wakinaga boxing oya cyangwa se wakinaga football oya ubundi se kuko mwe nk'umuntu baranze Funke tubireke urabishaka se nawe sibishaka guma n'ibyawe ahubwo reka tugaruke ku ngingo yanzanye. Musinga ari hehe? Yesu tubyihorere naje kwisubira. Musinga ari hehe? Ngaho amafaranga yanjye ibyo twari ntabwo kibishaka. Ntabwo kibishaka. Ntabwo kibishaka. Jamais. Ntabwo kibishaka. Jamais njye ndashaka Musinga. Ntabwo ukibishaka. Jamais. Ntabwo ukibishaka. Jamais. Ntabwo ukibishaka. Utangiye kubirakarira gusa. Ahubwo ntarabirya. Ntabwo ukibishaka. Jamais. Ntabwo ukibishaka. Amahoro. Njye nabona yabwa navugaga. Ni Musinga. Ntabwo nkiri kukwinginga none urumva? Ntabwo nkiri kukwinginga. Ntabwo nkiri kukwinginga urumva? Wamfashe ku ngufu ndacyanga umwana. Sohoka byamamara tuko. Ambwa. Jesus is Lord.